Baby, baby, bite? Ni byiza. Amakuru? Ah, nk'uko uri kubibona, ngira ngo umwenda wabonye ni uw'akazi, afande. None se buriya rero, ariko se bakwita ndetse? Aline. Aline, tape isi. Buriya rero sinzi impamvu abasirikare dukunda gukunda abakobwa bitwa ba Aline. Abasirikare turakunda, especially ngewe nk'umu afande. None se wari uri kwihuta cyane se? Nihutaga cyane. Wamaye se amasegonda nk'abiri nkirukanka gato, ndahita ngaruka amasegonda 2 nze nkubwire. 2 yashize kare. Ko amasegonda aba yihuta cyane nayo ra. Basi iminota 2 ndaba ngarutse, iminota 2 wowe uhagarare hano, ubundi nze nkubwire icyo ngushakira. 2 nyihagaze nkigutegereje. Yego, ni ubutumwa ngufitiye kandi bwiza. Nta kibazo. Ibi urayimpaye ahangaha ntuhave, reka nkwereke kugira ngo tubishyiremo siyasa. Aline, aka kantu urumva kugira mbandirike byihuse ntuharenge. Ibi ni byo bita mu gisirikare kutumikia haraka na siyasa nyinshi cyane. Aha ntuharenge, byerekane sasa noneho nyaruke ntuharenge. None unziritse? Ntabwo nguziritse, ni uguhagarara bakita sako cyangwa se sayiko, gahagararemo neza. Niyo ngenda agiye harya. Ari wambwiye ngo witwa nde? Aline. Aline, kumba nshaka kugenda si iminota 2 wamaye, ariko ashobora ari mwiza. Umva se, ni umuntu ngiye kurana imbere gatoya nkamubaza utuntu duke dushoboka nkahita ngaruka, sibyo? Siko iminota 2 nagwaye mwe umaze gushira. Reka nyaruke wenda ndaje. Ndogo muye na Aline. Aline tumwice se? Mbese we harakeye bakubona wica wiciki usiku na rimwe ukuntu afunze shinyo, asa n'umuntu wize. Ndogo ahubwo noneho ntabwo ari Aline wa wundi arakuri yajugunye uriya nawe shano nge nawe nyimufite uriya. Umva se wowe wabigenje ute? Mbwira kandi ntumbeshye. Dore musize gutya mu gaserekere gutya ngo reka nkubwire ngwino nkubwire. Umva mbwira vuba atacika. Rero ni ikintu cya mbere ugomba kubanza kwishyiramo. Bimbwire muri rusange nyine, banza wumve. Ikintu cya mbere banza kubanza kwishyiramo ubusitari, sibyo se? Umukobwa umugeze imbere aranyemera ndafande. Banza wumve, barabizi ko neza mbere yo kujya mu gisirikare hari ibindi bibakoraga, urabyumva? Ushobora ati ngewe mbere yuko nkubona, urumva, cyangwa namubwiye ko mbere yuko nkubona, ngewe mbere yuko duhura, urumva? Oya ashaka kumenya ngo wari wamuteze, urumva? Utumubwira ati turahuye ariko ngewe mbere ko duhura nari umubyinnyi, urumva? Kubita zino za break kujya ukubita nyine. Icyambere cyo ni icyambere uzi kuvunika neza. Icya kabiri ushobora kumubwira ubonye atangiye ibintu byo gupingapinga ariko ukuntu bitabwirebesha gutya, sibyo? Utukabwira ati ngewe nari umujongrere. Umujongrere muzi? Umwubatsi. Oya umukinnyi w'umupira wowe ukubita jongleur utuntu nk'utwo ngutwo twose, urumva? Ntutinye kudukubita. Kabiri. Icya kabiri. Icya gatatu ushobora gutukora akantu ubona ko akunda gusuzugura, ushobora kuta wigendera gutya ukaza wagera nk'ahangaha ukakubita fente ukahita uza. Sawa, fente nagashobora gakubita. Oya reka uri kubyina igisirimbo nawe. Gute wongera ugasubira gutya? Ndabana njyewe. No umufashion. Reka atacika ibyo byose wambwiye nabigira nde? Wewe guruka nubona bigucanze uze uzigaruka ngo. Oya so reka turavana ahubwo nuve hano. Reka ngere murebe ndaje. Sawa guruka uransanga ngaha mwana. Ikore. Mupigie weye. Sha mba ndigendere reka. Aha ari niko akakanya ewe. Ariko koko warugiye rero buriya. Wari watinze. Ntago natinze rero nzigihe na nakubwiye ahubwo reko bimeze Aline sasa. Hakusanzwe bizi kuri mwiza se? Ntabwo mbizi. Koko se? Njye wabonye ko ndi mwiza se? Si cyane. Oya ni cyane ari. Buriya mbere yuko mba umuafande, ntabwo ndi umuafande ukomeye koko nyine muri fashion. Utagira ngo nitwaga afande, nari mfite amazina nanjye y'abasitari. Nitwa icyo gihe nitwaga Le Sapeur, Fred, Garçon de Méchant, Petit Frère de Jésus, ambassadeur de l'art, vitamine des filles. Donc, tu sais que en Europe, quand tu vois l'avion passe à haut, et puis il y a le train en bas. You know what? But, okay, Icyongereza. If you see someone pass here around us, Like this. Then you feel like, then you feel to kuzenguruka, mfasha ariko nk'umuntu twahuye. Kuzenguruka, okay. Ukazenguruka like this. Ukazenguruka ukongera ukavuga bati, so I want to go home, but home there is a potatoes and a halikos. So niyo mpamvu yarambwiye ngo ninza kugera muri uno mwanya. Indi se? Nako irambwiye ngo Inki? Imana, kubera ukuntu twahuje urugwiro, nizaho andi masegonda abiri, none ndayakoresha neza, ndakoreshamo isegonda rimwe, ndaba ngarutse. Tayari ahubwo yarangiye. Reka ngende, ndaje. Ndogo biranze. Uzi ko ufitiye umutima. Bambwiye amagambo make, umwana agarakumva ntabwo ndimo ndamumfatisha neza, byanze neza. Ubu ntabwo washyize mu busirimu? Ntabwo nigeze ndetse ugeze ubumbwira. Uzi ntabwo nakubwiye ko mugusha n'amashuri, kandi we mbona rero tuzi ukuntu umeze. Mbwira ibindi nanone, usize ahantu gusa muhagaritse nanone, mbwira, mbwira. Umva nkubwire rero. Ari Ubu tugiye gukora ikintu bita education. Urumva, wowe ukoresha ibintu by'amasomo, sibyo? Amasomo iri budutinze. Urugero, umva nkubwire, uvuga Igifaransa. Arine ndamubuze. Ntabwo wamubura, banza unyumve neza ibintu ndikubwira, uri kunyumva? Ndikumva. Mu bwarya bakwita ngo iki, izina ryawe atari bya gisirikare? Rufendeke. Rufendeke. Ati: "Je suis Rufendeke." Cyangwa se: "Je suis Rufe Rufe." Je suis Rufe Rufe quelque part. Quelque part ashana restaurant batambeshya. Urumva, uraza kubyica kandi wowe. Eh, sawa sawa sawa. Quelque part la tournée la lave. La love. Love, love, harya love bayita ngo iki mu Gifaransa ra? Nyibutsa, love bayita ngo iki? Urukundo. Urukundo. Noneho n'ikindi, ubivuga udategwa, ubivugira icyarimwe nk'uko mbikubwiye byose, urumva? Ngiye gusa ngende mbivuge. Genda ubivuge gutyo. Washyiramo Icyongereza se? Icyongereza uze kumubwira ngo Simbwiramo n'andi magambo makeya. Allah. Ndishakira andi yanjye. Ok, je suis, mbipanze, me potato, retour et retour et retour. Genda uriyaranja. Ngende mbivange. Genda ubivange vange. Urabyizeye ibyo bintu? Genda ubivange, ntabwo umukobwa unzi iyo uvanze indimi amenya ko Kirimo za donc. Donc. Za quoi. Za quoi. Dogo. Amahirwe y'amasa kuri njye. Wowe mupigiye. Aline baba, reka twamaze kumenyana. Ndatinze se nanone? Utinzemo gake. Ariko noneho nuko amanota yagiye apfuye kuzamukamo byibura. Mo gake. Ah, mo gake. Oya, biraza kugenda neza, nta kibazo. Harya ari ngeze nkwaza utuyera? Harya utuye hehe? Dobandi. Hari ibisambo byinshi. So ntabwo ari byinshi cyane. Ariko nzabifunga, nta kibazo, nzabifunga. Rega nicyo afande abereyeho. Ahubwo yagize igitekerezo ko hano hantu mba mu ndake, mbamo njyenyine, kandi do ahantu mba ndi hajyamo abantu babiri. Waza tukibanira da, njye nawe tukaba mu ndake, nta kibazo. Reka reka, ntabwo naza. Kubera iki se? Ko harimo matera? Ubundi reka nkwereke, wamaze kubona ko ndi mu bafande, nanjye nabonye ko uri umukobwa kandi mwiza, nawe ubona ko ndi mu bafande mwiza, urabyishimira. Harabura iki, Aline, ngo unyisanzureho? Ntabwo naza yewe, wikirushya. Nyakwirushya. Ari aka kanya niko we. Urumva, okay, kuba utabyemera aharenda nuko nakubwiye yenda ubutumwa bwanjye nari ngufitiye bw'uyu munsi kuva nakubonera, ariko twirirwanye cyane. Icyo nshaka kukubwira cy'umunsi yenda ari sha, sinzi impamvu njye nabyishyize mu mutwe, ariko njye numva nagukunze pe, nagukunze. Se nkubeshye? Nagukunze njye. Wahunze? Ibaza ariko gukurwa n'afande, kandi sinandi kubona tujyanye, nabyishyize mu mutwe ko njye nawe tujyanye, turajyanye, ariko ababyeyi banjye, papa wanjye ni marishari, yakwishimira barakorera kunyamuneza mfite kubera wowe. Ibaza umbwiye ngo urankunda. Uzi iyo umuntu yankunze mu ikizami. Reka ngo utarama n'ikizami, ugiye no kwivunira ubusa. Ibizamini byo nagiye nsinda ahantu, reka nkwereke: natsinze Ikinyarwanda, nsinda biologie, nsinda chimie, nsinda section nigaga, nsinda social study. Harya biologie nayikubwiye, nayo ndongera ndayitsinda. Ibyo byose natsinze, si ikizami cyo ntacyo natsinze njye icyato. Wowe karoroshye. Nawe pfa kukizana mpe kugikora. Ibyo ni ngiye kugikora nka sinzi yenda, ariko kime nta kibazo. Okay, gira gutya. Ibi ngibi? Ibyo ngibyo. Ibi nibyo duhera ku ikosi kugira ngo imitsi yacu ikome. Ariko ari nasuzuguye afande koko, ariko ikizamini ndagitsinze, ngutsindiye ku neza koko. Ntabwo Yanyereka. nagusuzuma. Njye namaze kubana, njye nabannye. Gutya. Neza ko yereye mu gukira igitabo we. Wowe uratsinzwe, komeza ugire gutya. Oya ntabwo natsindwa gukira igitabo. Era nakanda ninkoze ariko se gukira igitabo ngaho. Ari nana nabigize romantique koko. Ntabwo natsinzwe. Watsinzwe rero. Okay. Ariko uyu munsi rwose ugenze neza pe. Ongera ugire gutya. Uku? Aha ndagutsindiye none. Okay, twagiye. Reka ntabwo njye ndi gusa kuri kwingita njye nakwishimiye Aline. Ntabwo gutya kunyita ntabwo byamfata ngaho. Ongera. Kuri kumfata se? Ni ibyishimo reka byajejeje rwose njye mbuze n'icyo mvuga nanjye gucika n'inkonda ahubwo. Yego rwose. Ngaho. Urakirigita tugenda nkwereka n'abandi bantu ukirigita muri batayo bakirigita nabo we. Ariko umuntu Mubana mishipa. Amesema mubane mishipa wewe. Bambi. Wakamate. Mfunge. We. Hariya ngo nafunze. Yes sir. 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 Wara nankanga. Wewe wabane mishipa. Wabane mishipa. Mwese. Nabaza none umuntu ugiye kwakoresha ifunzo rya hatari. Sibyo? Yes sir. Nagusubiza wowe. Wewe uvuga. Ntagusubiza. Mukumbete ingumi ngute mu ndobo. Wewe. Aline bebe. Ngwino nkwereke. Aha. Cyakubangurishiriza rya kose. Hajya ngo nafunze. Yes sir. Egera hano. Guma aho ngaho. Egera hano guma aho ngaho. Pandisha mikono juu, fanya hivi. Mumerifunzo. Pumbafu. Ndeza kukutifua wenda gala. Wewe unachinanga wewe. Bana mishipa na huko chini, bana mishipa. Bana mishipa. Kiatu na banduka. Bamerikosa basigaye. Fanya hivi. Pandisha sana. Hivi.